nongeye kunezerwa cyane, nejejwe n'uyu mwanya mwiza mbonye wo kugira ngo dufatanye ijambo ry'Imana hano kuri Pure Gold Channel. Kandi ijambo ry'Imana tugiye kureba turarisanga mu butumwa bwiza bwa Yohana. Ubutumwa bwiza bwa Yohana ni ubutumwa bwiza cyane, tugiye gutangira kwigira hamwe ijambo ry'Imana. Kandi ntarakomeza nagira ngo mbabwire ko hano kuri iki kiganiro cyacu uyu munsi wa none mukigezwaho na Jose. Mwese ndabashuhuje mu izina rya Yesu umwami wacu, kandi ndabakunda, ndabanezererwa cyane iyo mufashe akanya nk'aka tugafatanya ijambo ry'ubugingo. Ijambo ry'Imana niryo riduha ubugingo, riduha imibereho, kandi riduha ibyiringiro by'imibereho izaza. Hano ku isi tuhari ari igihe gito, abacu twiganye, abacu tuva inda imwe, ababyeyi bacu bamwe, hari benshi cyane bamaze gutambuka, bamaze kuva muri iyi si. Twabonye, twabanye, twasangiye, twakoranye, tuzi neza. Ni ukuvuga ngo nawe igihe kimwe uzava muri iyi si, ariko ndashaka kuguha ibyiringiro. Hano kuri Pure Gold Channel twahamagariwe gutanga ibyiringiro by'ijuru. Nubwo tuzava hano muri uyu mubiri, hari ibyiringiro nyuma y'ubuzima. Tutanga ibyiringiro hano kuri Pure Gold Channel, ibyiringiro byo kuzabaho iteka n'iteka, ibyiringiro byo kuzabona ibyiza biruta ibya hano ku isi, ibyiringiro byo kuzabana n'umwami wacu Yesu Kristo. Tugiye gukomeza ijambo ry'Imana n'ubundi ririmo ubuzima, ririmo kurema, ririmo ibyiza byinshi cyane. Ntucikwe mwene data, reka dufatanye hano ibi byiza biri mu ijambo ry'Imana. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana atubwira ko Yesu Kristo ari we jambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana yaje guhinduka umuntu. Iyi ni inkuru nziza cyane, ntucikwe. Reka dufatanye imirongo mike cyane, tuzakomeza ubundi ubutaha tureba ibyiza byinshi biri muri ubu butumwa bwiza bwa Yohana. Duhereye ku murongo wa mbere haravuga ngo mbere na mbere hariho jambo. Jambo uwo yahoranye n'Imana, kandi jambo yari Imana. Uwo yahoranye n'Imana mbere na mbere. Ibintu byose byo mu isi niwe wabiremye, ndetse mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe. Muri we harimo ubugingo, kandi ubwo bugingo bwari umucyo w'abantu. Uwo mucyo uvira mu mwijima, ariko umwijima ntiwawumenya. Hano Yohana wanditse aya magambo, ubutumwa bwe bwiza, ni umwe mu ntumwa za Yesu. Igihe Yesu yagendaga ahamagara intumwa, yahamagaye na Yohana mu ba mbere. Kandi Yohana yaje kuba inshuti ya Yesu cyane, ndetse ijambo ry'Imana ritubwira ko Yohana yari mubyara wa Yesu. Ni ukuvuga ngo bari baziranye neza. Iyi nkuru ubutumwa bwiza Yohana yandika arabutubwira kuko abuzi neza, ntabwo ari byo yabwiwe, ahubwo ni inkuru yahagazeho, ni inkuru yabonye, ni inkuru azi neza, zigiye kudufasha no kutwubaka uyu munsi wa none. Aratubwira ati mbere na mbere hariho jambo. Mbere na mbere ni ukuvuga mbere na mbere dusubiye inyuma, isi itari yaremwa. Yesu Kristo ari we jambo yari ariho. Niyo nkuru Yohana ari kutubwira, inkuru ishimishije cyane yuko Yesu Kristo atandukanye natwe abantu. Twebwe twararemwe, ariko Yesu Kristo yigize umuntu kugira ngo abane natwe, kugira ngo azatumenyeshe Imana. Ariko yari ariho mbere na mbere. Nicyo Yohana atubwira. Ni inkuru nziza cyane, ni inkuru ishimishije. Ahangaha Yohana aravuga ati mbere na mbere hariho jambo. Yatangije mbere na mbere. Icyerekana ko ari ukuri ni uko no mu isezerano rya kera, mu itangiriro, naho bandika batangiza mbere na mbere. Mu itangiriro igice cya mbere ku murongo wa mbere, naho baratubwira ngo mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Yohana nawe akatubwira ati mbere na mbere hariho jambo,
kandi uwo jambo yahoranye n'Imana. Uwo yahoranye n'Imana mbere na mbere, kandi ngo ibintu byose niwe wabiremye. Mu itangiriro naho bakatubwira ati bati mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Urumva, Imana yaremye ijuru n'isi, kandi Imana ijya kurema ijuru n'isi yaremesheje ijambo. Turebye ku murongo wa 3 mu itangiriro igice cya mbere, Imana iravuga iti habeho umucyo, umucyo ubaho. Iyo uvuze kuvuga, umuntu avuga ijambo. Ndimo ndakubwira ijambo, uvuze nawe wavuga, tubyita kuvuga ijambo. No kuvuga Imana yavugaga ijambo, ijambo rirarema. Yaravugaga akavuga ijambo. Ijambo kandi ni Yesu Kristo. Ijambo yahoranye n'Imana. No kuvuga ngo mu gihe Imana yaremaga isi, ijambo yari ahari. Ijambo ni Yesu Kristo. Ijambo nawe ni Imana. Ariko ikidushimisha ni uko ijambo tuzabona ukuntu yaje kubana natwe mu isi. Aza ari umucyo, umucyo w'Imana, kugira ngo twereke Imana, kugira ngo twereke iyo Mana yaturemye, yaremwe ibi byose tutari tuzi. Mbere ntabwo njye sinarinzi Imana, ntabwo narinzi Imana kwibaho. Imana nayimenye neza neza mfite imyaka 13, niho nasobanukiwe Imana rurema, niho nasobanukiwe urukundo rwayo, ko Imana yakunze abari mu isi cyane, ikohereza jambo umwana wayo ngo azampfire nawe agupfire. Urupfu rwe rwo ku musaraba yarapfuye kugira ngo ibyaha byanjye bibabarirwe. Yaje ari umucyo w'isi, aje kutumurikira, ariko ngo isi ntiyamumenye. Hariho n'uyu munsi wa none abataramenya Yesu, abataramenya ko uwo mucyo waje, abataramenya ko jambo yaje. Imana yaremeshaga jambo, yaravugaga ibintu bikaba. Imana iravuga ati amazi yuzuremo ibyigenza byinshi cyane bifite ubugingo, amafi n'ibindi biba mu nyanja, ibyo byabayeho. Imana yaravugaga inyoni zikabaho, ibiti bikabaho, indabyo zikabaho. Iremesheje iki? Ijambo, ikavuga bikaba. Mu ijambo harimo imbaraga. Imana natwe yaduhaye imbaraga, yaduhaye imbaraga zo kurema, yaduhaye ububasha bwo kuvuga ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rigakora ibitangaza. Tukavuga ijambo ry'Imana mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya jambo, abantu bagakira. Harimo imbaraga muri Yesu Kristo. Iyo hari ikintu kibaye cyangwa se iyo mfite uburwayi, ndavuga nti mu izina rya Yesu Kristo nkire, ngakira. Iyo hari ikintu ndimo nshaka, ntabaza Imana nkavuga Mwami Yesu kinyereke mu izina rya nkibone, ikintu nkakibona. Harimo imbaraga mu izina rya Yesu, harimo imbaraga zidufasha, harimo imbaraga zirema, harimo imbaraga zizura, harimo imbaraga zitwereka ibyo tudafite, harimo ubushobozi. Iri jambo nkuzaniye umunsi wa none ni ijambo riguha ubugingo, ni ijambo rikuremera ibindi bishya muri wowe, kuko Imana irashaka kuturemera agashya. Ni ijambo rije kugufasha umunsi wa none. Niba udafite ibyiringiro, iri jambo riguhaye ibyiringiro yuko dufite Imana irema, ituremera ibishya. Yaduhaye jambo ariwe Yesu Kristo, yaduhaye jambo ariwe mucyo w'isi. Iyo umuntu agenda, ukagenda mu cyumba kitarimo amatara, ushobora kwikubita hasi, ushobora gusitara, ushobora kugira agisida, ushobora kubita umutwe ku cyumba. Ariko iyo ucanye amatara, iyo ugize amahirwe ukaba ufite amatara mu nzu yawe, harabona, ubona ibintu byose, ubona inzira, ibintu ukabyigizayo, nta gisida wakora. Uwo mucyo w'uyu munsi ndimo nkubwira, nagira ngo mwene data, niba utarawumenya umunsi ubumenye, kandi wakire uwo mucyo mu mutima wawe, wakire Yesu Kristo muri wowe. Ntabwo uzongera kugendera mu mwijima, ntabwo uzongera kugira gisida, ntuzongera kugira ibibazo, kuko wakire Yesu Kristo. Amen. Uyu munsi ni uwawe. Niba utaramenya agakiza, akira Yesu. Kingura umutima wawe, wakire jambo, wakire ijambo ry'Imana. Jambo riza kukuremera agashya umunsi wa none, jambo riza kugufasha mugendana. Umucyo w'Imana niwe jambo, umucyo w'Imana niwe Yesu waraje.
ngo bari mu mwijima ntiwawumenye, ariko wowe ntabwo uri mu mwijima. uyu munsi wa none va mu mwijima, gendera mu mucyo wa Yesu, akira Yesu, ugendere mu mucyo. Imana igufashe mwene data. Niba mvugana n'umuntu utaramenya agakiza, nagira ngo musabe dufatanye gusenga, twinginge Yesu Kristo amanuke maze aze umwakire, maze uhite ugendera mu mucyo. Imana ikuremera agashya, Imana ibane nawe, Imana ikugirire neza, Imana ikuyobore, kuko uraba wakiriye umucyo muri wowe, muragendana, uraba wakiriye jambo ry'Imana. Imana iragukorera ibyiza uyu munsi wa none. Reka dufatanye gusenga niba wemeye kwakira Yesu Kristo. Mana data, ndagushima ko hari umuntu ukwakiriye, ko hari umuntu wakiriye Yesu Kristo uyu munsi wa none. Ndamusabira kugira ngo umugirire neza, reka imbaraga zawe zibane nawe, reka yakire umucyo, ye kongera kugendera mu mwijima ngo agire agisida. Reka Mwami Imana umufashe, umugirire neza. Ndamusabira kugira ngo imbaraga zawe zimugumeho, kandi agende afite agakiza, afite jambo, afite umucyo muri we, afite ubugingo, kuko umucyo niwo uduha ubugingo, umucyo niwo uduha ibyiringiro. Ndagushima Mana kubikoze byose, mbisabye mu izina rya Yesu Umwami wacu, amina. Nsoreje aha bene data, nagira ngo dukomeze dufatanye mu murimo w'Imana. Niba usanzwe ubikora, iyo ubonye ubutumwa bwiza bwa hano kuri Pure Gold Channel ugaha abandi, Imana iguha umugisha. Nawe utajya ubikora, ndagushishikariza kubanza gukora subscribe. Numara gukora subscribe, uzajya uhora ubona ubutumwa bwacu buri munsi uko tubushyizeho bubone. Kandi ikindi, udufashe gufatanya natwe gukora umurimo w'Imana, woherereza abandi inkuru nziza y'umucyo, inkuru nziza yo kuva mu mwijima, inkuru nziza y'ubugingo, inkuru nziza ya jambo rirema. Wohereza abandi, ntubyihererane. Imana iguha umugisha bene data, tuzakomeza ubutaha.